twabonye inkuru y'incamugongo yatambutse muri iyi minsi ivuga ku kwicwa k'umwe mu banyarwanda bahungiye muri Repubulika ya Malawi. Ni umufasha wawe? yari umufasha, dufitanye abana 8. Ye, none wewe witwa nde? Nitwa Bazibaze Chantal. Ye, mwagezeho muri Malawi ryari? Oya, hageze muri 98, je nageze mu 2000. Ubwo ubundi mukomoka mu kahe karere? Oya, komokaga ku Gikongoro, ariko je nakomokaga muri Perefegitura ya Butare. Ye, hanyuma ubwo muhageze mwahageze nk'impunzi nyine? Namusanze ari impunzi muri Malawi, je mpagera ndi umukobwa, turashakana tubaho mu buzima bugoye muri Malawi. Ko ntakumva neza. Hello? Twabaye muri Malawi. Ye. Twageze twashakanye nyuma. Yitwa nde ubundi mufasha wawe witabye Imana yitwa nde? Yitwa Nzayire Francis. Ye, wewe waje umusanga muri Malawi, usanga ari impunzi, uragenda mu buzima bugoye n'ibyo wadutangiye kumbwira, nyuma muranashakana mubyarana abana 8. Hanyuma ubwo mu cyumweru gishize niho mutubwira ko yishwe. Byagenze bite? Ku itariki 28 dushyira 29 mu gicuku nibwo yishwe. Z'ukwezi kwa gatatu. Ariko ubundi yarasanzwe. Z'ukwezi kwa gatatu muri uyu mwaka wa 2020. Yarasanzwe n'ubundi agira ibintu by'ibibazo. Twabanje kuba mu mujyi mukuru wa Rirongwe. Akajya hagererwa imihoro, agatemwa. Yatemwa nka 3 cyangwa nka 2 gutyo. Turahimuka tujya aho bita Muzuzu. Muzuzu naho arambwira ati umutekano wanjye ndabona atari muzima, nuko yambwiraga nk'umuntu w'umugabo kuko yari mukuru, twashakanye n'ubundi umugabo w'umupfakazi, umugore mukuru yaguye muri Kongo. Arambwira ati madamu ntabwo ubuzima bumeze neza, ahita twimukiraho bita Nkotakota. Nkotakota n'ubu twari tuhamaze nk'imyaka 3. Ubwo rero mu minsi yashize nibwo yambwiraga ati se ibintu by'amashyaka ya diaspora hano akunze kuvuga cyane kuko abenshi niyo birebeyemo. Arambwira ati ishyaka rya diaspora rikomeje kunyirukankaho bishaka ko twakorana naryo, ariko ntabwo mbishoboye, ntabwo mbishaka. Ndamubaza ndetse diaspora bite murakorana mu bigenze gute? Aturabona ko Kagame yohereza abandi bantu bavuye mu Rwanda muri leta y'u Kigali bakaza gushaka abayoboke hano kugira ngo bigaragare ko nta n'impunzi wenda zikiba muri ashikera, abantu bose bahindutse dukorane na leta y'u Kigali. Ati je ntabwo mbishaka, nibyo nahunze, ntabwo nahanze gukorera leta ndi mu gihugu ngo ngiye gukorera leta ndi nyuma y'igihugu. Ndi impunzi, narapfakaye, nabuze abana banjye, atubure ntabwo ariho ngeze gukorana nayo. Ndagahama mubwira ati mba mfite ubwoba, ariko mu byumweru 2 ishize yaje kumbwira ati bantelefone bambwira yuko nanze kuvugana nabo. Ati nanze kuvugana natwe, ariko hari igihe kizagera ukadukenera bitagishobotse. Ubwo twihanira aho ngaho tukabita amazi twumva nta kibazo, mbese hano buri wese amenya ibye n'undi akamenya ibye. Ubwo tubayaho, ariko ejo bundi ku isabato nibwo twatashye n'injoro, twari twavuye gusenga, hanyuma nimugoroba tujya gukingura gato turagaruka. Twicarira mu rugo, mbese nk'uko abantu baba bari kuganira mu nzu nimugoroba nka 4 zigeze tujya kuryama. Tugiye kuryama mu masaha ya saa 7 saa 8 nibwo twumvishije urugi rukubise. Ariko rwakubise mu cyumba aho abana barara b'abakobwa ko begera urwo rugi bataka. Ahita ahubuka ku gitanda akingura icyumba yiruka agenda akurikiye, mbese nawe yumvishije ibyo bintu bikubita ku mwoba, wumvise induru zavugiriye rimwe abana, twese turahubuka, nanjye nkahubuka inyuma nta n'ikintu nambaye. Ataragera aho agiye kugera muri saro yakubitanye n'abantu 2, ariko ubwo bakubitanye yahise amumurika mu maso. Muzehe ahita amubwira ati icyacu twebwe akazi kacu tuje gushaka ubuzima bwawe, turakwica, niyo twagira n'amafaranga dutwara ntago ari amafaranga y'abatuzanye, ariko icyo twaje kureba n'ubuzima bwawe.
ariko ibyo babimubwiraga yarangije kumutera inkota yayimuteye ahita yegama ku gikuta akimanukiraho amera nk'usutamye hasi kuko muze yapfuye asutamye. Noneho rero ubwo ngubwo barangije bahita binjira mu cyumba yamuteye inkota ebyiri muze yatangira kududubiza ikintu yaramubwiye ati ndabizi niko mwica ariko munyishe nabi. Ubwo bahise bamfata akaboko muze niko yavuze ati ndabizi niko mwica ariko munyishe nabi. Nta rindi jambo yavuze. Ubwo bahise bagabana ibyumba nk'ubwe abana nibo bavuga ngo umubare wari 7 ariko njye nta mubare nakubeshya icyo nicyo nuko hari uwari umfashe akaboko wamuteye icyuma afite agaserebeto mu ntoki afite n'inkota amubwira ati nawe turakugira nk'uko umugabo wawe tumugize agamagera ibyuma. Ubwo umwe abayikubise mu cyumba atora amafaranga yari arimo cyo kuzanyuma avuze ngo nawe bamwica wari ufashe amafaranga yaramubwiye ngo uwo mugore mwimwica. Ubwo muri abo babiri bukazenguruka inzu harimo babiri bavuga Ikinyarwanda ubwo ibyo nibyo yamubwiraga mu Kinyarwanda ntabwo ari ururimi yavugiraga mu rurimi rw'inaha harimo abarimo gukoresha ururimi rw'inaha hari igiswahili ariko igiswahili ntabwo nzizi usibye ko iyo umuntu akivuga ndatumva ariko igiswahili bavugaga ntabwo ari igiswahili kikeni cya origine ari igiswahili cyo kwifashisha. Ubwo bakavuga n'ururimi rw'inaha ngaha ururimi twita igice w'abenegihugu b'inaha bakoresha n'urwo bavugaga ariko barimo babiri bavugaga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ubwo ngubwo mu cyumba umwe mu cyumba nibwo basanzemo abana urumva abana bageragezaga gutaka baryamye mu cyumba ariko babiri bakuru umwe bakamucekaguza umutwe. Umukuru muri bose yaratuje ariko baramusanga aramubwira mu Kinyarwanda ngese ngo hano mu rugo iwanyu ngo murasenga. Umwana aramubwira ati turasenga. Aramubwira ngo umunsi muririmbireho Hello ndakumva. Aramubwira ati umunsi muririmbe ati umunsi muririmbe musenge kuko ejo banyu nta kuririmba nta gusenga kuzaba guhari hazaba ari amarira. Ubwo ngubwo bari hafi gusohoka hari umwana mukuru w'imfura ari we wanaruhanye na muzehe. Ubwo nuvuga ko umwana asigara imfubyi nubwo mvuga ngo ni 8 nyine kuko abana banje nta nyine we twafataga nk'imfura. Uwo mwana nyine yaguye muri Kongo bamusanga mu cyumba ngo umwana yarinjiye mu kintu cy'igitebo gushyiramo imyenda y'abana yanduye. Akaba afite agatelefone ngo ari gushaka kwiyarangira ngo telefone cya gitebo kirabiranduka. Kibirandutse bahita bavuga bati hano muri iki cyumba harimo undi mugabo. Bamusanzemo umwana bamukubita bwabo utarimba bwabo bakamukubita mu mutwe bakamuzomba no mu muhogo ndagenda mboneka nimumbabarire dore no n'umwana mutoya nimwinica nta kintu mumuziza nta n'ikintu azi. Umwana abo bari bamufashe naye ngo bamujyane nari nzi ko giye banamutwaye kuko barambwiye ngo nimbahe kubaha amafaranga ku iduka. Ubwo umwana baramukurbanye baramujyana noneho urumva hari ibintu byaberanye bamaze kumusohora hari imodoka ebyiri mu gipangu babafashe n'imwe. Igipangu baragikinga ariko ubwo ngubwo kugira ngo bafate imodoka baranzengereje barambwira ngo nimba imfunguzo z'imodoka ntabwo nge najyaga amenya imfunguzo njya kugendera yabaga ziwe ntabwo nzi gutwara imodoka n'ibyabaga bimbye. Gusa amahirwe baravuga bati nutaduha imfunguzo turakugira nk'uko umugabo wawe tumugize. Ko bambwiraga mu Kinyarwanda gusa bari bambaye ibintu mu maso ntabwo nabamenyaga. Barangije umwana bahita bamufata ariko nanjye ntabwo nzi ukuntu yabacitse ko namwe ngo ageze hanze arabacika. Buri igipangu cyacu kivamo ava mu cy'umuturanyi imbere. Ubwo ngubwo je nayo nsohoka njya guhuruza ntidore imodoka barayijyanye n'umwana baramujyanye mu muturanyi. Hello Hello. Ujya guhuruza. Ujya guhuruza mu baturanyi uti imodoka n'umwana barabijyanye. Barabijyanye abaturanyi banza kugira ubwoba ariko nyuma. Hello. Ujya subiremo byari bigiye umaze guhuruza abaturanyi ku mwana n'imodoka babijyanye. Babijyanye ubwo yaranaremberaga bareba mbere ntidore ngiri aho banyuze. Ngo ngiye kubona mbona umwana agarutse arambwira ati jewe ntabwo njyanye naho mbafitiye muri kiriya gipangu mitanzane nyakwigendera mukorakoye yapfuye kugaragaza ko apfuye ko hari abantu tutaraganga tubuzije kuvuga ngo umuntu yapfuye abaganga batamusuzumye. Nawe mukorakoye ku nda mukorakora ku mutima mukorakora ku munwa no ku mazuru nsanga nta guhumeka ku gihari
gusa igihe nari ngiye guhuruza hari umwana w'umukobwa mukuru wamubwiye ati papa tujyane kwa muganga kuko kari kakirimo ngo aramubwira ati mwana wanjye mwihangane muzabyakire gutyo ntabwo byashoboka ngo nuko yabwiye se niko se yamubwiye urwanya kugendera n'urwo ubwo mbonye bimaze kunyobera tumaze gushyingura hari n'ukuntu aba bantu bagira n'amayobera ubu ngubu hano yambaye ibara ry'ukoreye wiciye umugabo ariko umugabo wanjye ari mukuru namukundaga yavundaga nta n'uwo nabona umeze nkawe ubwo nibwo natangiye kugenda mpuruza ntanga amahugurwa ni mu ntabare muri Malawi merewe nabi kandi koko merewe nabi nubwo mbese ntabwo ndi kuryama sindi kurya sindi gusinzira birumvikana ikibazo ngo bahise batajya bati ni umugore wiciye umugabo ariko abagabo hano muri Malawi hari abagabo benshi bamaze gupfa nk'izo ngizo rwose ugasanga umugabo bamusohoye ku irembo barishe barangije burakeye barahambye birarangiye rero maze kubona ko byamaze ubwoba navuganira amagufa ntaguruze muri Malawi abahutu tugiye gushira kandi tumarwa na Kagame kumwe abasore biwe n'abasirikare be cyangwa n'abandi bahutu bahindutse bakinjira mu ishyaka ryiwe kubw'amafaranga bashukisha bakamukorera bose yabapfutse ku munwa nta muntu uvuga umuntu arapfa nyine tugahamba nk'ubwo urumva uwo musaza twamuhambye byarangiye nta muntu uri kuvuga Chantal rero ni ukwihangana ntabwo byoroshye wambwiye yuko mu byumweru bibiri bibanza hari abantu bamutelefoniye yaba yarashoboye kumenya abo bantu bamutelefoniye aba ari bo hari ukuntu bakoresha amaprivate number hari nayo yatagiye yitaba ugasanga arambaza ati izi code ni izahe cyangwa akambwira ngo ni private number akitaba ariko ntabwo najyaga mushumuza amakode hari kode akambwira ati izi code ndabona ntazizi neza ese ni izahe ntisimbizi ariko ubundi kenshi bakundaga gukoresha private number nta nubwo rwose nakubwira ngo bari bande ntabwo najyaga mbitinda ubwo icyo gihe bamaze binjiye mu nzu warabiboneye banamukubita inkota warabibonye wowe ubwawe yewe bamukubise inkota duhagararanye urumva indi uri kubise twese twagize ubwoba duhubuka ku buriri banamukubise inkota ntaranambara mbonye bamaze kumukubita inkota ikintu nakoze nasubiye ku buriri nkenyera ishuka bamukubita inkota twari turi kumwe sinzi ukuntu nabigusobanurira rwose mpagaze ndeba nibwo nabonye ibintu bikomeye nsubira mu cyumba nkenyera ishuka ndakenyera ndagaruka muri abo bantu bari bipfutse mu maso nta n'umuntu waba warashoboye kubona ku buryo wenda muhuye no babwiye bati ese muri aba ngaba harimo uwaba yarishe umugabo wawe ntawe washoboye kumenya bari bipfutse mu maso oya nawe nashoboye kumenya bari bipfutse hari ibintu numvise abana ngo ni ibimasiki biriya bintu byo kugaragara biboneke mu maso neza hose nibyo bari bambaye ndetse no kuri polisi hari n'ibikweto twahasanze bigaragara ko imyenda bari bambaye atari yo gusa bakomeza harimo imyenda hari igikote twahasanze n'igipantaro bambaye ndetse ibintu waba ubizi mu bikapu bagiye badutwayemo imodoka bamaze kuvanamo amafaranga wenda ni nk'ariho bagabaniraga mu bikapu bavanyemo hari igipantaro gishaje banyereka n'igipira n'ibisiripasi biriya by'ibimasayi barambaza ku imyenda n'iyanyu ndababwira ntabwo ari iyanjye rwose iyo myenda yabo n'ibyuma bamwicishije usibye ko ntabwo ibyo byuma mwibinyereka ntabwo nshoboye kureba nta mwanya wabyo mfite ibyo byuma ni polisi ubwo waratabaje abapolisi baza kukureba baza mu rugo polisi yaraje polisi imaze gutabaza nijoro polisi yatugezeho twageze kwa muganga ariko ku bukeye baraje nko mu ma saa 2 batora sample y'amaraso baranafotora mu nzu barangije barigendera ubu rero baracyambwira ngo bari mu iperereza ubwo ngubwo ibyo bintu byavuye ahantu bafatiye imodoka ku muhanda imodoka barayijyanye bayita ku muhanda mukuru mbese uvuga ngo ngiye kwinjira hafi uko bambwira ngo ni umuhanda ufata ugiye kwinjira mu mujyi mukuru wa Rirongwe cyangwa umuhanda ufata ugiye kujya mu nkambi niho bataye imodoka niho bagiye kwinjira nibwo basanzemo rero ibyo bintu byamwicishije n'icyo gikapu n'iyo myenda yabo batayemo uretse wenda se ko aba ari ukugushinyagurira kandi uvuga uti abatwica ni abo ngabo nyine bavuga ko ari abadiyasipora kuki utatekereza wenda ko hari nk'amabandi cyangwa se abantu bari baje kwishakira nyine amafaranga amabandi uburyo mbivuga ko ari diaspora urabona abantu baje hano nta banyarwanda bakennye bo kugira ubujura nk'ubwo ngubwo buri wese agiye afite wenda mvuge ko banabaho
ariko we yari amaze igihe kinini afite ubwoba ambwira ati jye barampamagara muri iryo shyaka kandi baranamubwiye bati hari ubu ngubu turimo kugushaka ntabwo ushaka kutwumva hari igihe uzadukenera bitagishobotse. Noneho rero nanone ikindi cya kabiri ngewe ushaka gutwara amafaranga y'umuntu ntabwo wahita ngo umutere mu cyico uhita urangirizaho, none se ubwo wamurangirizaho ayo mafaranga ukayahabwa namenye uko bayihaye. Baba bari bagombye kureka wenda niyo bari no kumutera wenda n'ikindi cyuma ahandi hantu hatisa akabanza kubaha ayo mafaranga, ariko babaze bahita bashyigikira bamubwira ngo tuzanywe n'ubuzima bwawe ntabwo tuzanywe n'amafaranga, icyo twashaka n'ubuzima bwawe turabubonye. Urumva ko ntabwo ari amafaranga nubwo bayatwara ariko ntabwo ariyo bari baje bashaka. Ese iyo uvuga ngo ni diaspora uba ushaka kuvuga ngo iki? Ushaka kuvuga abandi? Diaspora hari ubwo simbizi ariko hari abanyarwanda bavuye mu Rwanda bakorera Kagame baza. Diaspora rishobora kuba ari nk'ishyaka cyangwa ishyirahamwe bihaye biyita aba diaspora niko bimeze. Ubwo ngubwo rero bakorera muri Malawi baba bashaka ko mukorana nabo, iyo mudakoranye nabo uba umwanzi wabo. Ko twahunze ko batwica nyine badusanze mu mahanga, icyo batatwicira ni igiti kandi nibo baduhiga. None se Chantal ubu hashize icyumweru bibaye, ubu uriho ute, umeze ute, abana mumeze mute? Twebwe ubu ngubu njyewe ufite abana wenda ejo abanyarwanda hari umunyarwanda waje arambwira ati ibintu byabaye umugabo yari afite amadeni n'ibindi ntibasubire gukora, ariko njyewe mba ndyamye mu rugo nta mbaraga mfite, kurya ntabwo bigishoboka, agahinda karanyishe mu gihugu cy'amahanga, nsigaye abana b'imfubyi, abana baracyari batoya. Yewe ubu mba ndyamye nabo bampamagaye ndyamye ahantu mu gikari, nta mbaraga mfite, nta bushobozi mfite. Ubu nkubwiye ngo ubuzima bwanjye buri hehe, gusa nahagira ubwoba, natewe ubwoba, mfite ubwoba bwinshi cyane. Urumva no kugera ubwo ntangira no kuvuga ngo ni mu ntabarize, kuko ejo hari abantu bahoze bantelefona bambwira bati amagambo watanze kuri audio yagiye hanze byamenyekanye, aturekeraho bikomeza kuvuga amagambo bitagukoraho. Ikintu namushubije naramubwiye ni nanjye ubwanjye ntihaze, nibashaka bazaze barimbure, ariko mfite ubwoba ko nanjye bishobora kongera bikambikana. None kuba nk'ubu ngubu bivuze se urumva twareka kubitangaza kugira ngo nyine nawe batakwica? Oya, mu bitangaza isi yose imenye, nta kintu nkiruhira, nta kintu nkifite. Uwo nari mfite n'umutima w'umugabo wanjye barawujyanye, nibashaka n'uwanjye bazaze bawujyane, nta kundi. Ikimbabaje n'abana, ariko ubu nanjye nageze muri bihebye, basi nta kundi kuntu bimera, naho ibintu nibitangazwe bimenyekane. Abahutu bari muri Malawi twarinjiwemo, buri wese agenda akonje, ntawe ukiganira na mugenzi we yumva ko abohotse, abavuga ati mugenzi wanjye sinzi ishyaka ariko sinzi uwo ari we. Abantu barikangana, abantu bagize ubwoba, iyo umuntu agize ikibazo no guhurura mu gahamba basi mukipfuka ku munwa mugataha, nta bindi bintu bikorwa. None nk'ubwo yego ufite agahinda, ariko ndumva ufite n'akanyabugabo kandi nakwifuriza nyine gukomera. Ni iki muntu ubona gikwiye gukorwa? Icyo nabwira abanyarwanda badakurikije iby'inda nini cyangwa kwikunda kurengera amazu bubatse cyangwa imitungo bamaze kugira muri Malawi ngo njye muri diaspora kugira ngo nkunde nyirengere, kuko benshi nzi ko bajyamo aricyo bakurikiye, kurengera imitungo nicyo kibinjizamo. Icyo nabwira abagabo b'abanyarwanda ndetse n'abandi bagore bafite ubwenge bagombye kwibohora, bakumva ko twahunze leta y'i Kigali, ibintu byo gukorana na leta y'i Kigali bakabishyira ku ruhande, kugira ngo twese tubashe gushyira hamwe turwanye leta y'i Kigali, kuko yarangije kutwinjiramo kandi imaze no kutusha imbaraga. Kuko nibitaba gutyo twese bazaduhonya, nta n'umwe uzasigara. Kandi ikindi cya kabiri, biragaragara yuko yarangije kutuganza niyigira ijambo muri leta. Biragaragara yuko iyo bashatse no gukora ikintu kibi kikitirirwa impunzi kandi atari impunzi ahubwo aribo bagikoze, nacyo kirakorwa bagakora ikintu gikomeye kikaba cyakitirirwa impunzi kandi atari zo. Ubwo rero abanyarwanda basigaye bari kubona ko tugenda turi urusorongo. Abagabo bari bazi umugabo wanjye muri Malawi, nta muntu yagiriraga inabi, nta muntu yabwiraga nabi, abantu benshi babanye nawe baranamuhuye bose biranabayobera. Nta muntu yagiriraga ideni bakavuga ati mfite ideni ejo bundi nzaryishyura, ngo mvuge ngo wenda ngo yazize kugira nabi cyangwa kwitwara wenda kutagira umuntu bumvikana, kuko abanyarwanda bose bari muri Malawi barabizi. Ahubwo bagombye guhaguruka bagasuruka ubwoba, bakavuza induru, nimba n'imyigaragambyo tukayikora, nimba gutanga ikibazo muri HCR tukayigikora,
kuko leta y'i Kigali twahunze n'ubundi yaraje yinjira mu gihugu cya Malawi irimo n'irimo kwikorera n'ishyiraho ikanavanaho bagashyira ku gihe bakareba bakavuga bati twebwe twaratewe twinjiyemo i Kigali yatugezemo duhaguruke tuyirwanye bitaba ibyo ngibyo irimbayeho n'ejo ejo bundi muzumva hari uwundi byabayeho nibadashyira hamwe ngo bavuge bati tugiye kurwanya ibi byitso byavuye i Kigali bize kutumarira ku murindi abagabo bazataha mu Rwanda abagabo bose bazashyirira mu mahanga kubw'uko turi kugenda dukonja abantu bose bagenda bakonje muri Malawi ariko ikintu cy'ubukonje abagabo bo muri Malawi bakwiye kukivanaho bakagishyira hasi. Ikibazo rero nanone kuvanaho ikibazo cy'ubukonje hari abahutu nanone bahunze b'inda nini barangije kwinjira muri ibyo shyaka kugira ngo mumenye biba ari bigoye ubwo urumva niba bagombye kuhatira ibintu dufatanye ariko yarangije kujya muri desiporo ni ibibazo bigoye nicyo kintu kigorera abantu ugasanga buri wese aramenya ibye aragenda konje kubera ko utabuze ngo mugenzi wawe muri kumwe ameze ati uwo mutego rero n'uri mu banyarwanda barangije kugera muri Malawi. Chantal ndagira ngo ushimire ubu ngubu hari n'ababyeyi bari bukumve ababyeyi nkawe babyaye bafite abana urumva babasaba iki ababyeyi bagenzi bawe bakumva? Yesi ngaha muri birangoye ari nk'ukuntu bandefanda bakansabira isi yose ikavana mu gihugu cya Malawi hareba uburyo ndabamvuye ahangaha kuko ndabona ari ahantu hahangamye ku buzima bwanjye n'abana kuko nyakugenda arasigiye abana bakiri batoya kandi kuzabasha kubarihirira amashuri muri iki gihugu ndabona ari ibingora kandi n'umutekano wanjye n'uw'abana nawo ndabona utameze neza niba nk'ibishoboka nk'aho ikamvana hano muri iki gihugu kareba ahantu yabishyize ariko atari muri Malawi wenda nabyo byamfasha urakoze nawe Imana iguhe umugisha.